Yes, nanone kandi ndagarutse kukwereka inzu wakwituriramo cyane cyane kuri wowe uba ufite amafaranga makeya kandi ukiri mu bukode. Wayibonye ni inzu nziza, ni inzu waturamo, ni inzu igaragara neza kandi iri mu buso buhagije. Ni inzu iri mu mujyi wa Kigali, aha ni mu murenge wa Bumbogo ya hafi, itari Bumbogo ya kure cyane. Ni Bumbogo yegeranye na Kinyinya. Kuhagera uvuye aho bita mu Birembo cyangwa se i Gasanze ni amafaranga 600 cyangwa 700 yonyine ku kamoto. Urabibona ko ni inzu iri ku muhanda, ni inzu iri ku muhanda. Kanze nkwereke neza uburyo iri ku muhanda. Ni n'inzu rwose iri mu isantere, bisa naho iri mu isantere nubwo ariyo guturamo, ariko ni inzu iri mu isantere y'ubucuruzi. Ni inzu rero urabona ko iri ku muhanda, urabibona neza cyane. Bya bindi byo kuvuga ngo akamoto ntikahagera ngo nahatahane, iyi ni inzu wagura ukayituramo aho waba ukorera hose mu mujyi wa Kigali, ukazajya uhataha bitagutwaye itike irenga amafaranga 2,000. Ni inzu nkuko nari ndimo kubikwereka. Uyu ni umuhanda uyinyuraho. Hano imbere gatoya hari isantere yo guhahiramo. Ngira ngo ntabwo ndi bujye muri byinshi, kangerageza kukwereka inyuma hayo nko mu gikari kuntu hameze. Urabona mu gikari ni inzu waza ugahita wimukiramo nta kindi kintu uyikoreyeho, mu gihe nta bushobozi waba ufite. Igihe waba ufite ubushobozi ushobora kuyikorera amasuku ikarushaho kuba nziza cyane. Ahangaha ni mu gikari cyayo, urabona ko hahari hagutse, ni hanini, ndetse munsi yayo ho wahabonye. Reka tugerageze kujya inyuma hayo, aho ushobora no gushyira akarima k'igikoni. Urabona aha ni imbere. Nanone iyi nzu ishaka amafaranga makeya cyane, 5 miliyoni zonyine, ukegukana iyi nzu. Ukaba wayituramo ukava mu bukode, amafaranga wakodeshaga ukayakoresha ibindi. Yes, iyi nzu rero uramutse uyikeneye, wampamagara kuri iyo nimero ubona aho muri screen, cyangwa se ukayinyandikiraho kuri WhatsApp nkayikugezaho. Hasigaye ubundi 5 miliyoni si amafaranga menshi ku buryo wakomeza kuba mu bukode. Niba uri n'umucuruzi, iyi nzu ni byungura, waza ukayigura, ishobora kukungukira mu gihe gitoya. Rero wowe waza ukayigura kuko ni inzu isanzwe ihari, nta kindi kibazo wagira. Kandi iyi nzu urabona ko iri mu buso buhagije. Karibu rero uze wigurire umutungo utimukanwa, waba ucuruza cyangwa se ushaka kuyibamo.